Marina ejo bundi nibwo yampamagaye ngo waransuzuguye, utinyuka unsuzugure. Usuzugura gute? Ngo nta kintu wambwiye, warampuje ntabwo nkwiye kubibwira. Reka twizere ko mumeze neza cyane. Nk'ibisanzwe twagarutse mu mwanya w'amakuru abagezweho mu ruganda rw'imyidagaduro. Ikaze. Umuhanzi uri mu bagezweho muri iki gihe, Yampano, yatangaje ko atanyuzwe no kuba Marina yarafashe icyemezo cyo gusibisha indirimbo y'aba bombi Urw'agahararo. Kugeza ubwo yanabonye ubutumwa bwa YouTube amenyeshwa ko iyi ndirimbo ikuweho ku mpamvu za Marina, kandi ari umushinga bari baramaze igihe baremeranyijweho bombi kuwukoraho. So iyi ndirimbo yari iri mu zigize EP Igikwiye ya Yampano, ndetse yari yarayishyize iyi ndirimbo ku mbuga zitandukanye zicururizwaho imiziki. Uyu musore kuva mu myaka 2 ishize yashyize imbere gukora indirimbo z'amajwi gusa, ubwo ni audio, ariko ntazikorere amashusho bitewe n'ubushobozi. Ndetse avuga ko yari yaremeranyije na Marina ko bazakorera amashusho iyo ndirimbo muri Gicurasi uyu mwaka. Nyuma y'uko iyi ndirimbo rero isibwe ku rubuga rwa YouTube, Yampano yahisemo kuyisohora ku rubuga nanone rwe rwa YouTube amajwi ya Marina atumvikanamo, harimo nyine ari we wenyine uri kuririmba, ndetse yayahuje n'amashusho yafatiye kuri hoteli yitwa Ubumwe n'ahandi. Mu rugendo rw'umuziki, Yampano yakoranye cyane n'abaraperi kubera ko ari bajya ahuza nabo. Akavuga ko abaririmbyi bano basanzwe ari abibone, agasobanura ko gukorana na Marina byaturutse ku buhanga yamubonanye n'ijwi rye by'umwihariko. So rero mu kiganiro n'Inyarwanda, Yampano yavuze ko kwandika ku rubuga rwa Instagram rwe ko Marina ari sekibi byaturutse ku mujinya yagize nyuma yo kubona ko asibishije indirimbo kandi atigize abimumenyesha. Mu magambo ye, Yampano yagize ati: "Nahisemo kuyishyiraho kuri YouTube kuko numvaga ko izageza muri Mata yarakoreye amafaranga yo kuyikorera amashusho, kuko Marina we yari yaransabye ko azafata 10% ry'amafaranga azava muri iyi ndirimbo, ubwo njyewe nkasigarana 90% kubera ko ari njyewe wakoze byose." Akomeza agira ati: "Ejo bundi rero nibwo Marina yampamagaye arambwira ati 'Waransuzuguye.' Ndamubwira ni 'Nagusuzuguye gute?' Hanyuma ndamubaza ni 'Nagusuzuguye gute?' Mubwira ko wamuje n'abantu bawe narabibabwiye. Ahita avuga ati ngo 'Oya, waransuzuguye.' Rero igihe tugiye kwiga icyo tugomba gukora, yahise ankupa. Ejo bundi nibwo nagiye kubona mbona indirimbo irasibwe kuri YouTube." Yampano yavuze ko isibwa ry'iyi ndirimbo ntacyo ryamubwiye, kuko icyo yari akeneye ni uko mu maso y'Abanyarwanda babona ko yakoranye indirimbo na Marina. Yavuze ko kandi ashingiye ku mikoranire ye na Marina yahisemo gusubiramo iyi ndirimbo ari wenyine, kuko nabwo ashobora kongera gukorana n'umuntu ufite imitekerereze imeze kuriya. Ntabwo yakongera gukorana n'umuntu ufite imitekerereze nk'iriya ya Marina. So Yampano yavuze ko kwita Marina sekibi yumvikanishaga ko Marina nta mana afite, kuko iyo aza kuba ayifite. Imana yari bumuhe igitekerezo cyo kuvuga uti: "Yampano niba yasohoye audio, birerekana ko bimugoye, nta bushobozi afite. Reka nanjye nshyiremo amafaranga yanjye, noneho tuzagabane kuko indirimbo izinjiza." Uyu muhanzi yavuze ko gusiba iyi ndirimbo atari cyo gisubizo cya nyuma. Yumvikanishije ko uretse kuba yarakundaga ijwi rya Marina n'ubuhanzi bwe, ariko ntabwo yari amukeneye cyane, ntabwo yari amukeneye cyane muri iriya ndirimbo. So yavuze ko bitewe n'ukuntu akunda nyine Marina, yari yamwemereye ko azamwandikira indirimbo ebyiri akazimuha ku buntu, ariko yahinduye intekerezo. So uyu muhanzi avuga ko adateganya gukorana indirimbo na Yampano kuko atishimiye uburyo afatamo ibintu. So iyi ndirimbo yari imaze imyaka 2 yanditse, ndetse no mu mwaka ushize Yampano yashyize agace gato k'iriya ndirimbo kuri social media ze mu rwego rwo kwiteguza abantu, ndetse yari yabonye ko abantu bazanayikunda, ahanini bitewe n'ubutumwa bwari buyigize. So guys, ngayo nguko rero, uko amakuru akomeza kutugeraho turajya tubaha update.